Amaso kuyamunana rubunganyambo, niba uzigeze hagati ukirirwa mu muhozo uribagizwa n'amahembe yazo. Umwana wa Sentama nagira ngo arakanguka kuvugisha umuhozo, uzamuhakanire kare, n'ejo atajya mu makuba azaba ashaka izarimo. Bwira Imana y'ingabo ati: "Ninjye wabonye Nyamba kuko iriho itambu zikabonera hitira ryaza, ntabwo zareshya n'ingeri Rwabugera aterekeye mu ngoro y'umwugabyano. Zirimo imakana ikina n'ingoma y'indamutsa, ni umurishyo uhumuriza, ni umutagara bihura inama ariza y'impeta, n'imbaga y'abarorezi, ni abaririmba imanzi, ni abazereka intamate, n'Imana izicyuye, ni igiterane cyazo na rucyaha bigarama, ni imfizi y'icyusa n'icyubahiro igira ingabo zidahomboka, zikavogera imbizi, zikanyura ku mwimirizi. Icyo cyamamare cy'inyambo bakayumva mu cyoko, keretse n'inyamibwa zigahimbaza isibo, zigituruka mu byambo zigashingana kigesi, bagasangana n'ingeri, zikabyukuritsa ingabo inyamagana ya Mutakara, zigataha ibwishaza ntayirasohorerwa inda, zikabigerana ku kirwa zisa nanjye nyirazo, zigahindukira n'ishya ziruta make yose, bagatumira nyirigira ngo ajye guhangura imbizi, yazigera mu ruhango rw'intwari rukare bakazambika inyini, ntihagire isaguka zitayashaka ko aya makombe ntayashizwe, zigashengera zose. Ngwino rukinga zirimo rukinga rukingira inyana izuba, abahungu bakereye itabaro ngo: "Rata wowe mukobwa, uzakora iki mu Rwanda?" Ngo: "Nanjye mukobwa zitonda, nicare nshumite uruhindu, utemereze uruhimbo, umunsi umwe uca ikibunkubire mu bw'inyana, nture inyana za Rusine zitahe zuje ituze, noze ibyatsi bya Kitare cyatebeje umukondo." Yatashye ivumera, itaha ivumera, ifuhari ryose, umukururi yikina mu nda, itsindira umubisha ku cy'Imana cya Nkusa, yizibiranyije ayibuza gutaha ngo isange izayiramukandagira, imutwara mu rukondo. Ku bukeye nibwo byaje guhuruza amahanga, haza abazungu, Ababirigi n'Abadage, bazana kamera, phone, video tape, computer tape, bayifata amajwi, barayifotora, ibatera igihunga, igishyika kirabataha ngo nimusere ko rwera iyo zatekereje kwimuka ntawe ugeze ihagarara imbere. Pastor Tem, inka zanyu twazishimye, zabaye inka nzima. Imana ibamere umugisha rwose cyane, Imana iguhereza umugisha. Aha ngaruka rero iwacu kwa data, ndaza mbabwira aho nanjye ukuntu naragiye. Muzehe Bizimana, inka zabo twazishimye, zaje zisanga n'izacu mu rugo. Ntabwo zaje gucuruca. Ntabwo zaje guca urucaca. Zaje zisanga izindi. Yego, nyakugira inka. Zibabwire nazo. Ngo: "Mwamfura mwe muteraniye ahangaha, bari hirya n'abari hino, abakuru n'abatoya, muze munyegere mbaganirire, mbabwire ukuntu inka zimutse zigahimbarwa, zigahimbaza abantu." Pamita yazi zimura yari mu mahembe ya Karunda, yayarundiye hejuru, yari kamanda wazo mu kwimuka, zinyura bugaragara, zigaragaza ubunyamibwa bwazo, zigeze Gacunde zibacunda muri rukerera, zicitse mu kirere ziraribora biratinda, zikomeza kwimukana ubwira bwinshi, zifata akamate, zunamukana mu gatovu, zitetesha abari bahari, bazibonye barazikunda, bazoherereza abana, zirabirerera, amata batemba mu kanwa, amaribora batemba ku mubiri, bamenya akamaro k'inyana za Rwasha. Mu gihe izuba ririmo kurengarenga nibwo zari zigeze mu Kayange, ziraryama, ziraruhuka. Mu gitondo zisetukana ubwira bwinshi, zitsiburana inkone, zakana imisaya, zigema ikibungo cyo mu Burembo. Bigeze igihe cy'amasaha asatira amashoka, ndacuriza, ziratega, ndazamira, zirashoka, inyana za Rwasha zirakina umucucura, zamuka utwikira ku zuba. Batabizi batangira kubazanya ngo: "Ariko se ngo ko bwije byari ku manywa, nibwo bwira kabiri tujya twumva?" Ndaza ndababwira: "Ntabwo ari ubwira kabiri, inyana za Rwasha zakinnye, zitera umucucu, zikoresha izuba siriko." Zari zirimo inka Kayinama yateze yubitse, yakondogoje nk'amahembe y'imisanga, niyo yaziyobaraga mu gusetuka, zitagarara agahira k'agatarango ko mu Kayange, zitara umubyibuho, zikurizaho izuba ry'ibihumbi 2016. Mu gihe nyiri aho ngaho ntekereza aho ndi buzerekeze, numva ingoma n'agafirimbi biravugira, ndamana rwari haramba, mpageze masanga igitaramo cyiza, masanga umwana utarabuwa .com ariyo atera abyina neza nk'ibyiza by'abashaka gutunga agabirana mucucu hamezeho. Ndaza nshyiramo butisi, nazamira nsicyura mucucu, inyana za Rwasha zitagarara ishyamba, zirisha uruhira rwa mucucu, zisingira imburara ya Gabiro, zizi intandamo ya Rwabarata, zimanukana Kandahari, zinywa ku idamu y'ibingira, zigeze muri Atirari zirakunda, zirabyara, zibyara imivanda, bazisanganiza ibisabo, impundu zivugira Musenyi, zisetukana Musenyi, zihasiga amariza y'imitaki, zirakomena Karagazi n'izahatira, zambuka rugendo, zigenda zidafite igihunga, zifata Ryabega na Rutaraka, zikitse Nyagatare mu Mutara Polytechnic. Njya kureba mbona zahinduyeho fashion, zihagaze peya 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 peya. Mbona Nyagatare zirayifunza, hari umukenke zihacuga ukuntu hari amazi, zirahindura agasaya, amashigije ararayimyoza, amapfizi ararahigimira, n'inyana zirara zihakana na za nyina, ntaramenya igitekerezo cyazo. Mu gitondo ngiye kuzisetura, mbona nkungu y'amadodi y'amani menshi irahindukiye irandeba. Cya Kayiranga y'uduhembe tw'imbusanye ihora ibangikanyije amajwi ijoro rijigije nayo irahindukira irandeba. Mbindi y'abashaje irahindukira irandeba. Kiroko cya Gatasi irahindukira irandeba. Ibihogo bya Karanga igaruka inyuma ikura inyana zihindukiza fesi zirandura. Mbamaze gusobanukirwa icyo inka zishaka kumbwira, mwamfura mwe. Ubwo nibwo nahindukiye ndeba, tujya inama y'igitekerezo cyazo. Mpindukiye gutya, mbona murumuna wanjye aturutse i Kigali aje kunsura, asanga inka ziraryamye, zirahoberanye, zirapfumbatanye ku kazuba k'agasusuruko. Zikubise amaso, aseka, arambwira ati: "Grand frère," ati: "komeza iyi business man." Njye sinari nzi business icyo ari cyo, ntekereza kuri business. Nibwo namubazaga: "Se business ni?" Mbona afashe inkoni, ahagaze mu mutwe w'amajigija, asobanukirwa business yambwiraga ko ari ukuguma tugashaka inka. Ubwo nibwo nahindukiye ndeba mukuru wanjye Kayiranga, turagirana tukagabirana buri munsi. Ndamubwira: "Kwiga ni byiza, ni business icyo isobanuye. Haguruka twimurize inka zitadusanzana zikadushira ejo, batazaduhinjira mu kanya twaramutswaga mbaye, batazataramutsa salama wangu." Arankundira yuko abyara inka, turazimura zitembeye kare. Yewe DJ we, n'ubundi nari nshaje, umwuka w'inka ntujya undekura vuba. Uzabona kugira Imana. Urakoze cyane.